hanyuma rero mukeke nyine burundi urabiranze habayitaza mu birabazo byose eh ahise haza mutubazo twinshi cyane ariko dutewe nakagambane ngita kagambane ariko ushobora gusanga we yansobanura kanyereka ko nawe byabaye coincidence byo guhura kuko hanene ibintu ngo bashingiye bavuga ko banketse none ko ngo naje ngo mbere y'igihe kandi mu barebyo mu mapro zanje naziyo naje ku itariki imwe niyo baziyo ukuvuga ngo bo babonye ntagiye mu gitaramo cya kabiri bakeka ko naje mbere ako se kucyara wowe bafunze wenyine kandi arundi wamanikaga ibipapuro vya wamanitse ipapuro sina nabizi ntanona habonye uki ubwo kucyo utaketswe bavugaga ko ngiye ngo natumwe ngo na coach Gaeli ngo ngende ngo nibe telefone nkibaza coach Gaeli arantuma mu bana ziranye nabo uretse ko tutari tunaziranye icyo gihe ariko uwo mwaramenya eh turaziranye bisanzwe gake gake ubu none yagutuma yanuma se yanumiye akazi ntashoboye ubuzima bwanjye bwa buri munsi nshobora kudiringa ibintu byose bishoboka ariko sinshobora kushyiramo kwiba mu bintu natojwe buriya nakuze nakuriye muri ADPR hari umutima nyine umuntu wakuriye muri ADPR ababizi bo barabizara umutima utagyugira aho nge nemera ko nta kintu nta kimwe ntagiraho nagishatse rero ari cyumuna kubona wibereye ubuzima buri yiza akagira ngo byakonaniye kubukomeza gushyira ama principe gutwika no kujya kwivuga niki akagira ngo eh akaza kubwira ngo twarubatse kandi bamurushije kubaka ariko kuko utazi kuvuga ibintu kamwihore oya ahubwo nazi ko yosha kubaka ariko buriya shaho no kujya kuri konti yawe akiruka kabaye wa mutipe mbona nuko bimeze ariko kuko wibereye ubuzima buri yize umuntu akakwitiranya nicyo rero ntekereza ko cyambayeho so bene rero nk'umuntu wari ubuze telefone kumva makuru w'umuntu amubwiye ngo runaka aracyekwa nibi nibagahita nababijyamo byari byoroshye cyane nange nayibuze kanyereka umuntu buri gukekana agenda nkamwegera ko bene yaje no kundeba kuri Libra arambwira ngo niba koko wayibye yimereze nkuvuganira usoke mbwanditse bene uratinye ukambwira ngo nakiba phone ngewe none se ubu ngewe reka ngiye no kubivuga abatari babize babimenye bene nagiye apfusha papa we yesa apfusha papa we ndi mu bantu bagiye kukiriyo cye najyanye n'abandi muhanzi nashatse n'abandi banzi nashatse kuvuga Mani ushakana nabavuga ariko ninjiye mu nzu ye twaraganiriye yatubwiye amabanga menshi sinaho gusa yewe ntago ari ubwa mbere mbonanye na Ben ngira ngo n'amafoto mwagiye muyabona sibyo ntago rero nibaza ko ntago nibaza ko ndi umwiba ntari kumwiba icyo gihe ku n'umuntu ubwo dini nari kubanyisanganwa nari no kubikora ntigoye ngi Burundi icyo ni kimwe ndi ugi Burundi nanone ntago nari kujya kuba kure iPhone ngo nyizane Kigali nari guhita nyimbirangiza Burundi bikarangirirayo ntago iyo iPhone yari kuza ngigaragara Kigali icyo ni cya kabiri niko bavuze ngo hari umuntu aragaragaye Kigali cya gatatu niba yaragaragaye ku munara runaka w'i Kigali iyo phone igaragaye ku munara minzi ko bari kugaragara buretse gatoya ego minzi ko igaragaye ku munara ubushobora kugenda ukayigeraho kuki yagaragaye nibagende ngo bayigereho bibaho muri comment ababisobanukiye muratubwira n'undi ntago mbisobanukiye gye mpamvu tukivuga no kuri ibi bintu nuko urubanza nagorura n'undi nagorurarangira nagorura pfundikira ariko na n'undi akibaza ni gute yagaragaye kuri uwo munara hanyuma igahita ibura mugaye gatoya cyane igahita ivaho kandi none wigaragara kugira ngo ubone ko phone igaragara bari bisobanure nuko bagaragara uri guhamagara cyangwa uri kuyitaba yego yego nibwo bagaragara nibwo igaragara nuko yari iri gukoreshwa exactly wowe uri kubyumva bivuze ngo nta password yayo nari mfite ndera nk'umuntu wese tekereza icyo byumva utangiye kugorana kandi none itariki bavuga bakorewe ikitwa PV de constat ibyo ni ibiki aba ni ryo nicyo kizamini niba sinzi niba kitwa ikizamini nubwo buryo bagaragaza ikintu kiri cyangwa icyaha cyabereye urumva PV de constat itari cyo bavuga ko bayikoreyeho buri muntu wese rero Burundi yari yagarutse bivuze ngo na nyiri ubwite yari ari Kigali niko mbitekereza yari Kigali ashobora kuba ari Kigali cyangwa abo muri timwe kwanza abo muri timwe nka no project twari twahuriye no mu biryogo ari mu modoka y'umukara niba ari kunde barabizi uwo munsi bavuga ko bakoreyeho PV we no project twahuriye ko ku muhanda wa hano wa kaburimbo mu biryogo yes ariko se akantu ko kavuga ko telefone buri iPhone nk'izi nshyashyitse itibwa byo bimeze bayita umutibwa n'ubundi ndero sinzi impamvu byahindukiye akaba ari njyewe ndi n'umuhayita akaba ari njye bavuga ko ari njye wayiba wari umwiyahuzi urubwa rwarambereye nyine none se ko ntawusaza adasebye icyo nimera ikintu Ben yambwiye cyanabaye ukuri njye no kukiganiriza abadukurikiye murahita mubyumva Ben yarambwiye ngo niba koko utibye ino phone Imana iratanga ubutabera uyu munsi nibwo nasubije ubwenge inyuma mbona koko Imana yaratanze ubutabera ati gute nashobora gufunga amezi atanu akanarenga ntaraburana kuko n'ubu sindaburana kandi maze n'ibigiye maze hanze ariko sindaburana kuba rero narajuriye bikagira na impact bitanga nkarekurwa ntekereza ko ari ya Mana yatanze ubutabera no kujya hariya rero nkajya imageragere ntago mbyita ko ntago nahombye nari ngiye kwigajya hari ibintu byinshi nayo igihe numva ntahombye kabisa ntagombaga no kuzamenya mu buzima hari ibintu hari n'abantu mba nifuza ni benshi hari n'abantu b'inshuti zanjye mba nifuriza kuba bahagera ntibatinde reka kakubita nk'ukwezi agahita agaruka cyane biguhereza ritime y'ubuzima
ni ryo somo rya mbere bita wiga mu buzima so ubwo rero ngiye nemera ko byose byabaye mu gushaka kw'Imana ariko bikazaba karusho nko mfirimye ka Imana yabikoze ariko mbonye koko umuntu wayitwaye mwiboneye tukaganira kambira ati ni nge wayitwaye umusirikare dore nginge ati sore kabisa akansaba nizo mbabazi noneho tukaganira dore ikindi kisekeje rero basanga bamwe nari mfite kwatinze kuri nasaga ariko nisaga ni story turi gutera ariko nasaga yamenyekanye mu gihugu hose n'ubundi kandi ya update nyinshi nyina nyimenyaho nange ntarinze mu bantu bashinjaga rimwe yitwa Pirato w'inshuti ya super manager Pirato yego Pirato subwo Pirato niko yita nimbaruwonzi musinga yita musinge mab nimbaruwonzi eh ukina comedy no eka rero nkubwira ikintu bira ibintu bitahuriranye excuse me ya nari ntuze Pirato na super manager abizi ko bari inshuti super manager abizi ko arwanya Bruce Melody sinzi nibyo ubibona ko batumvikana neza mu byo bakora sinabyita kurwanya nubwo ni systeme ya ngo nero amye byari noneho bya Bruce Melody akabakorana na coach Gaelle bakarangiza kuvuga ngo ngiye ni coach Gaelle wantumye byo bintu ntago byapfuye guhurirana uzarebe no mu bintu byagiye bivugwa nuze yegeze guhura na ba Ben na team ya Ben ma wongo super manager mu bintu bavugiyemo ntawe ari uhari ariko muri byo bavugiyemo niho waje kuboneka n'ujya gutanga ubwo buhamya byavugiwe mase oya byajya gushinja ngo kugiye ngo na urumva arimo akantu kabereme aho ngaho kadasobanutse ribishobora kwitaho ubwika kagenza kavuga ati umuntu yaragambaniwe nakagambane totale ko nibwo umuntu ashobora kwifata akavuga ngo runaka ngo yaramwe ngo tujyane kwiba ngo phone ngo bade miliyoni 5 kuri phone igura miliyoni 1 uwo muntu wamutumye kuki batamuhamagaza exactly ngo no ngo twatumwe ngo ngiye ngo ngiye nawe ngo twatumwe na coach Gaelle kuki batamuhamagaye ngo bamaze ibyo bintu ni cyerekana ko babonye ari amafuti ahubwo ngaba victime y'ibyo bintu kuki giye banyohereje batazanye n'uwa ntumye kandi uwo yaramuvuga eh kandi uwo yaramuvugaga dore cyabiterere bagiye muri contact yanjye na coach Gaelle basanga sinyamvugana nawe ntabwo twavuganaga byo kuvugana kabisa twahuraga mu kabari hari n'igihe yaduhaga basanze ugira nimero ze narazigiraga of course ari platine wazima yigeze kuzima ari diru ndi kumupanga nashaka kujyana element mu Bugande iyo diru yaje no gukorwa ndi shene nyine ubwo urumva utakwibyara gukerereza nako baranangi ibyo bari yabajura ariko iyo diru nizere ko ufungwe byibuze coach Gaelle yagize icyo guhereza iyo niyo ntayibonamo ubuzima iyo bigikomeza n'ibyinshi umuntu aba akigerageza gukora kandi iyo as long as igihumeka nta kintu utashobora nge niyo principe yanjye ngenderaho ese nyuma yo kufungwa abo bantu ntabwo bagucitse birumvikana umuntu udashobora ku understanding cyangwa ngo yanarize neza hari abahita babigendera ariko aba n'undi bagomba kugenda inshuti yawe ntahijya kuko nk'abahanzi bose twakoranaga nibo babaye abambere mu kunsura nibo bambaye hafi nta n'umwe wigeze umvaho mu bantu ba hafi banjye ariko hari nk'igihe mpura n'umuntu nkabona n'umuntu wari wiyubashye kambwira ngo wamujura we namurira avuga kweri nawe ko baye umujura ngo nubise ngo nibye phone kumbwira ubu nibye phone kuyawe ntayibye kandi ko nayikubikiraga n'urugero kabona nyina yisagira isona gaba ata sorry kabisa mba ndi gutebya urabizi showbiz umuntu wese washaka ibintu bitwika nawe ndabizi wumva wavuga ati kuki wayibye kugira ngo hashye ariko rero ma iryo uri gusana birikumvikana rero ma nyine ukuri kw'ibintu nuko narabeshyewe naranisobanuye bihagije yes kandi ubwo ngubwo nari nyiri kuvuga impamvu nyine nabonye ko ari Imana yabikoze mu gufungurwa kwanjye rero byabaye nk'igitangaza ko n'umuvoka wamburaniye buriya ari nzamburanira nta n'igicari cya 5 ndamo kandi n'ibisanzwe yangu muna kuburanira utamuhaye amafaranga none ikintu kinarenze kirenze kwemera mbere n'umwishingizi kugira ngo bagufungure yes amvuze tereka nkubere umwishingizi ndabona ngenge ku umwishingizi ko ntango atuye ugeze ushyiramo kandi koko ntango ati nari nashyize muri system yabo umuntu wankoreye ibintu nk'ibyo rero koko nahise nko magatima uyu munsi nibwo nabirebye ndi kureba ikintu banzuye urubanza rw'ubushize nibuka koko Ben yambwiye ngo Imana izakubera izaho umwavoka se wamuvuza abantu abantu barahanga bakamuha nakazi cyane rwose ni imfura yajyaga naburanira Jay Paratari yataha yitwa Metro Octave akorera muri Mic na nimero yo shatse twayitanga nta kibazo Metro Octave uri ndagufana baramfashije byatari n'arakoresheje kandi emera uratuma aba anyuma abantu bari kureba ikiganiro nyine bandika izo nimero sibyo bazakenera umwavoka urumva abari umuntu nyangamo avoka Octave cyangwa Metro Octave nimero ni 078 078 yego 64 64 40 zisubiremo kumbe niba mu mutwe wawe yakimeze 64 64 40 40 eh nibyo ariko usanze nta kibazo cy'uburyo ni mutaraga
Turareba uramubyisha utuno n'utundi muri showbiz. Okay, sawa.